Director, bimeze bite? Bimeze neza. Ari kubyikinira. Cameraman bamwita Rakiya. Oya, ntabwo uri agapipi. Akora kiya kuri Uri kamera, ahubwo akapira. Aracyajya, reka bamufate, areke gufata abandi. Abagiye gukina ni mama pe. Perezida musore, ni amahoro. Ewane, uyu munsi ngo mwaje muri shoot. Reka da. Ntabwo uzi uko byagenze. Twabaye tugerageza ibyo kamera yadukoreye. Byagenze ute se, musore? Noneho abakinnyi bo rero wagira ngo Ni ibyamamare. ibyamamare n'ibyamamare. Okay, hano nanone turi kumwe n'undi mukobwa w'amanyashi. Bimeze bite se? Bimeze neza? Ngo mwaje muri shoot. Byagenze ute se? Ariko ngo mufite umukinnyi ahangaha ngo ni akasamutwe. Hano ndi kubona muri kumwe n'umukobwa bita Marayika, we ngashutinga aryamye da. Bakwita ndetse mukobwa? Muri filime, mu buzima busanzwe? Ubuzima busanzwe no muri filime, ukuna ukina kwakitinga izihe role, bimeze bite? Buriya rero yose bambaye ndayikina. Alice mu buzima busanzwe, amazina menshi. Nko muri filime abantu bagusangamo wagaragayemo cyane uri umu acteur, ni nk'iyihe, yitwa ngo iki, twayibona ku yihe channel? Yitwa Secret, ukaba wayisanga muri Campus TV. Niho mwabona cyane, nkaba narakinnye nitwa nitwaga Ntago mbizi. Warayirebye ariko? Oya, ntago nari nayireba, niyo channel ni ubwa mbere nyumvise. Ok, ujye kuri Campus TV urayisangaho. Ukore subscribe. Reka kumfotora byose we. Okay. Fata director, ariko director ko atangiye kwiga. Director, bimeze bite? Bimeze neza. Ari kubyikinira. Cameraman bamwita Rakiya. Oya, ntabwo uri agapipi. Akora kiya kuri Uri kamera, ahubwo akapira. aracyajya, reka bamufate, areke gufata abandi. Abagiye gukina ni mama pe. Mama pe bagiye gukorana.